bikantangaza cyane kuri zukubabeshya iyo ndebye ukuntu yashyize inzira mu nyanja itukura abisirayeli bakavuka. Muraho neza bene data nshuti bavandimwe, turongeye turabasuhuje, amahoro y'Imana abane nawe. Tugiye uyu munsi kurebera hamwe mu ncamake ibigize igitabo dukunda turi benshi, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Iki gitabo cyanditswe na Luka, gikurikirana n'ubutumwa bwiza yanditse, harimo umwimerere mu myandikire, uhereye kuri kimwe ukajya ku kindi. Mu kuri ni uko mu itorero rya mbere bakoraga ingendo hamwe. Luka, ibyakozwe n'intumwa. Ikitumvikana ni uko cyitwa ibyakozwe n'intumwa nubwo ari ukuri, ariko ahari byanditswe byakiswe ibyakozwe n'Umwuka Wera. Buri butumwa bwiza ndetse n'ibyakozwe n'intumwa yifashisha ibyo Yesu yavuze. Mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere ku murongo wa 8 niho hari ijambo rivuga ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, namwe muzaba abagabo bo kumpamya uhereye i Yerusalemu, Yudaya, Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Impuguke mu bya misiyoloji uwitwa Laurent Allen mu myaka ishize yanditse igitabo avuga ku kwaguka kw'itorero rya mbere. Asoza igitabo cye yavuze ko ibyo byari ibikorwa by'Umwuka Wera. Ibuka intumwa bari itsinda rinini ry'abantu 120 bari bateraniye mu cyumba cyo hejuru. Nyuma yo kuzamuka kwa Yesu Kristo basenga iminsi 10 mbere y'uko umunsi wa Pantekote ugera. Umwuka Wera abasukwaho bose. Kuzuzwa umwuka cyangwa kuzura umwuka ni amagambo akoreshwa cyane muri iki gitabo. Umwuka Wera yuzuye abigishwa ba mbere, abaha imbaraga zo guhamya, ahabwa ubushizi bw'amanga, itsinda ryose rihabwa imbaraga. Umwuka Wera ubwe yiyerekanishije ibitangaza n'ibimenyetso, indimi nyinshi. Mu bigenda bigarukwaho muri iki gitabo harimo n'ubutumwa bwa mbere bwatangije itorero, bwabwirijwe na Petero, byakozwe n'intumwa igice cya 2. Ubutumwa bwa Stefano wabaye umukristo wa mbere wishwe azira Kristo, nkuko tubisoma hariya mu byakozwe n'intumwa igice cya 7. Ni mu byakozwe n'intumwa twumva ibyo Sawuli wakijijwe mu buryo bw'ibitangaza, byakozwe n'intumwa ku gice cya 9. Nyuma agahabwa inshingano yo kuvuga ubutumwa, agatangira ingendo 3 zitandukanye n'ubutumwa bwiza, arizo zavuyemo umurimo ukomeye wo gushingwa kw'itorero muri Aziya y'Amajyepfo, mu Bugiriki no mu Butaliyani.
abakristo ba mbere twabigiraho byinshi, bari baramaramaje gukurikira Kristo kandi n'imibereho yabo irabyerekana. Iyo mibereho yabo irabyerekana, twabisanga hariya mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 2 umurongo wa 42 kugeza wa 47, n'Ibyakozwe no mu gice cya 4 guhera ku murongo wa 32 kugeza uwa 37. Bari abanyamasengesho, bahamyaga Yesu, bari buzuye Umwuka Wera, kandi bituma itorero rikomeza gukura. Imana iracyategereje abakristo bamaramaje kugira ngo yigaragaze ku bwabo. Hanyuma tugiye kurebera hamwe mu ncamake noneho nyirizina ibintu by'ingenzi bigize iki gitabo. Ni ukuvuga ngo mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa 8 haduha incamake y'igitabo cyose cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Ni ukuvuga ngo hanyuma bwa mbere tubona kuzuka no kwiyerekana kwa Yesu, gutanga itegeko rikomeye no kuzamuka mu ijuru kure. Tubisanga ari mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa 1 kugeza 11. Kabiri, amasengesho yo gusimbuza intumwa, tubisanga mu gice cya mbere umurongo wa 12 kugeza wa 26. Gatatu, gusukwa k'Umwuka Wera no gutangira kw'itorero ry'i Yerusalemu, tubisoma ku gice cya 2 ku murongo wa 1, ku gice cya 2 guhera ku murongo wa 1 tugakomeza kugeza ku gice cya 8 nabwo uhereye ku murongo wa 1. Hanyuma 4, itotezwa no gutatana kw'abizera bajya muri Samariya n'i Yudaya, tubisanga mu gice cya 8 ku murongo wa 2 gukomeza igice cya 12 n'umurongo wa 25 gutyo. 5, ingendo z'ubutumwa za Pawulo zigera ku mpera y'isi, tukabisanga mu gice cya 13 guhera ku murongo wa 1 gukomeza no ku gice cya 28 guhera ku murongo wa 31. Tudatinze incamake, uramutse wifuza kumenya neza ibigize iki gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, ni ibyo ngibyo muri makeya. Hanyuma ahasigaye nawe ukisomera Bibiliya yawe, ugasoma igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, kuko nicyo kirimo itangiriro cyangwa se intangiriro y'itorero. Ni ukuvuga ngo uri umunyetorero cyangwa se ushaka kurijyamo, ndavuga itorero rya Kristo, ushobora kuba wifuza kurijyamo, wasoma iki gitabo ukamenya uburyo ki ryatangiye n'uburyo rikora. Ushobora kuba uririmo ariko utazi uko byagenze, ushobora kwifashisha kino gitabo ukagisoma cyose, ukamenya itorero aho ryaturutse, ukamenya n'ibyiza byaryo. Hanyuma Imana ikomeze ibahe umugisha, dukomeze twamamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, tubugeze no ku batabuzi kugira ngo nabo bamenye ineza Kristo agira, bamenye uko yitanze akaducungura twaraba kurimbuka. Hari ahantu ubutumwa bwiza butazagera, ariko ndakeka cyangwa se ndahamya nashidikanya ko ubu butumwa turi kuvuga buzagera ahantu hose, buzakwira muri Afurika yose, buzakwira i Burayi, bukajya muri Amerika, bukajya no muri Aziya, mu bihugu tujya twumva ko batajya bemera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ariko turamya ko hamwe n'imbaraga z'Imana buzahagera kandi bugahindura imitima ya benshi. Icyo twifuza rero ni uko mwadufasha kwamamaza ineza Yesu agira, kwamamaza ineza y'Imana,
wakumva nk'aka kawodiyo ukakoherereza n'abandi bantu kugira ngo bumve ineza y'Imana, bumve aho itorero ryaturutse, bashishikare kugira ngo bongere basome ijambo ry'Imana, ribayobore rizabageze ku gakiza, rizabageze ku bugingo buhoraho. Murakoze, Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubana natwe twese. Amen. Ishobora gusenga,